Buri gihe uhoraga uranshinja ngo nta kintu nzanaga koko. Utahana iki mu Buri gihe uba uri kumpora. None se uko ubizi wowe nkaho ubwaho hari ikintu na kimwe wari watahana muri None uru icyo wabuze muri Usibye uru rugo gutaha ni uri iki? gutonoma. Oya, icyo wabuze muri uru Icyo rugo ni nabonye iki? muri uru rugo ni Oya, iki? Mbabarira umbwize ukuri. Icyo nabuze- Oya, mbabarira umbwize ukuri n'izina ry'Imana ihoraho. Ikintu Burya waba waravuze ngo burya- wowe wambara igitenge cyiza muri kuri uyu musore. Hari icyo wamburiye? Oya, si wowe Cyangwa wihirira nkajya kukigura. Si wowe wishirishagaho ibisuko byiza kuri uyu musore wari wigera ubona naniyogoshesheje wenda n'ubwo umusatsi Hanyuma, ubona ngo tuvuge ngo nyine reka nkubwire. Wenda ngo hari ukuntu mbaga nabonye amafaranga, nkavuga nti wenda nagiye no mu bandi madamu koko. Ibyo bintu hari ibyo wari wanambagaho Nyine umva, reka koko. nkubwire. Oya, Umva, dore, reka nkubwire umva. mu mvugo y'ubu, bébé. Yego. Bébé, sibyo? Icyo gisuko cyangwa icyo gitenge, hari n'igihe na kimwe wari wampereza amafaranga ukambwira ati mugore ziba ziba mvuge, nanjye wacecetse ndavuga. Wari wampereza n'amafaranga umunsi n'uyu wari umbwira ati fata amafaranga, mugore mwiza, ugende wisukishe use nk'abandi bagore, cyangwa umbwira ati fata amafaranga, mugore mwiza, ugende ugure igitenge cyiza super wagize wambare neza nk'abandi bagore muri uyu mudugudu? Ntabwo ujya umbwira ngo kwambara neza bizamarira iki. Nese ejo bundi ntawe mperutse kukugurira rondani ukaja kudodeshamo intuza iribaya? Ntabwo wayifashwe ayishyira nyoko, ntabwo wayishyiriye nyoko. Nyishira mama. Ntabwo wayishyiriye nyoko. Mama ko yambaraga za bucege nayo Yewe yambaraga urifata intuza ko ukampereza musazi umugore nkanjye. Reka nkubwire, uzanabaze, Uzabaze uzabaze njye narihaye. Koko wareka kungaragura guca, mwana mama. Hanyuma njyewe ungaraguye Oya. buki? Ungaraguye buki? Oya, reka nkubwire ko ijambo ry'Imana rivugaga ngo urukundo rwihanganiraga byose. Reka nkubwire, Ngo njye ntabwo kandi urukundo nzabyihangana. Mana mukama, wareka Reka tukaza nkubwire. turaje no gusenga mbese ubundi. Njye gusenga kuko se ndibuze ngasanga mu nzu hagafuka k'umuceri? Njye gusenga ku buryo ndibuze ngasanga agafuka ka kawunga hano mu nzu cyangwa uturayi? Njye numva nkubwire, ijambo ry'Imana ryaratubwiye ngo dushobozwaga na Kirisitu we uduhaga imbaraga. Reka nkubwire, njyewe uwo Kirisitu wawe uzamugumane, sibyo? Uzamugumane, nawe nshaka uzamugumane. Mukama, ko ushaka kwigira igikuke mu rugo muri ubu Uzamugumane. buzima, ushaka kubaho gute ko? Oya, ushaka Wankundiye kwigiraho gute? Wankundiye umwana ntarembeye ahangaha. Ijambo ry'Imana Ntarembeye riratubwiye ngo ahangaha. nta kintu cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana, none ushaka kwitandukanya n'urukundo Hanyuma rw'Imana. iryo jambo ryakubwiye gutyo ngo urwo rukundo rw'Imana kugira utazitandukanya narwo, terura uriya mukobwa wawe ugende kumuvuza kandi mubona ari muzima. Gira vuba, ndaranyubuta, gira vuba. Mituweli wigize ikinani, abandi baratambuka bakaza kubaza amafaranga ya mituweli, ukababwira ngo nta, ukambwira ngo ntabwo wasiba icupa. Ndaranyubuta, ubwo ntiwasiba icupa. Reka nkubwire, Mukamana, Mukamana Reka ziba. Nyine Rya worosha cupa nkubwire. wanze gusiba. Chérie, urakoze kumvurira, ari nukuri. Utambwira ngo byagiyeho. Ishati yanjye ushwanyuye, wajya urahanagura buhoro, kubizi ko ariyo shati ngiraga yonyine, wajya urahanagura gahoro koko. Ihangane, ntabwo nabishakaga. Cyakoze pe, uri mwiza, ndemeye. Koko se? Ni ukuri. Nari ndi kumva hari ahantu nari ngeze, noneho numva ntabwo nakurekura. Chérie, mva nkubwire, ibi bintu njye nawe dukoze ugomba kubigira ibanga. Wako chérie, uzi ko nawe wambaye mu mugongo? Mana yanjye, uranyura hehe? Uzi ibitaka byakugwira mu mugongo. Bahoraga barambwira ngo buriya ngo iyo utarabikoraho ngo uba uri kumva ubishaka. Ako chérie, Mana yanjye. Reka tube twicaye. Amagambo yabaye make. Aya magambo ahubwo Uri si kuratera. kwicara he? Ngewe yaje. Ndicara ngaho, ibanza wicare rero. Naganiye na Habimana. Arambwira ngo buriya ngo iyo umukunzi wawe muri gukundana, ngo hanyuma ngo mukagera mwa kiriya gikorwa nyine tuvuyemo, ngo buriya ngo nibwo muba mugiye gutangira gukundana bya nyabyo. Kandi koko nibyo. Ubu ngubu rero Rwose babyita ubundi gusasira. Urukundo. Noneho amarangamutima urayazamuye, ni urukundo rwazamutse cyangwa se. Ngaho rero. Sha. Ngira tugende. Uwakwanga arakamera umucaca mu ntege. Rifata ugende kurivurisha muri Ntawe mukobwa nywe wawe. inzoga, urabizi. Genda. Kuva aho maze kwakira umwami n'umukiza. Nyine umva nkubwire, icyo koza wenda ku bitaro nta namujana kuko urabizi ko Wasiba icupa se? Ahubwo- Uramujyana niba uri bugende ugasengera abaganga bakamuvura. Ntabwo nzi ukuntu uri bubikore, kuko niba hari n'abo musangira, genda umugurire ikesi Oya, cyangwa ahubwo- iki, ubundi ujye kumuvuza, kuko ibyo bintu uri kumbwira ntabwo byumvikana, nta nubwo byavamo. Ahubwo igitekerezo nari mfite kwari ukugira ngo mujane nawe, tujane tuje kwisengera. Ako Dani, uzi ko uri umutwe uri n'umuhirimbiri, satani none yakwaritse mu mutwe, umuntu ntashobora. kugenda, ntashoboye kuvuga, nta no kureba niyajya, ngo umufate mugende gusenga. Nyine ahantu ndamujana Mana ni we. Abahanuzi rega barerekwaga. Banyuma barerekwa, barangiza bakamuvura agakira. Nyine barebaga n'ibiri mu nda byose, bakamenya ngo aragwaye, ngo ni iyi ngiyi, bakagira. Cyangwa ugiye kumufata ugiye kumusenyera za nzoga? Yego, nizo ugiye kumushyira. Ndanyufite umusigaye usenga kuva ryarira, kutasiba icupa, usigaye usenga kuva ryari, mugabo? None muhoze, reka mvuge buke, usigaye usenga ryari, mugabo mwiza? Nyine kubera ko ijambo ry'Imana ryavuze ngo ab'Imana bagenderaga mu ntuza Se niba mu udafite mwuka. isoni zo kubivuga, iryo jambo ry'Imana uri kubika urwo ruti urwerekeza iriya, urujyana hehe? Niba koko uri kuvuga ibiri ukuri, nturi kuvuga ibiri ukuri, rebana nanjye hanyuma umbwire iryo jambo ry'Imana. Sibyo? Ni bizima pe, si bizima, si bifite akamaro. Ngaho hanyuma bimbwire turebana amaso ku yandi. Nyine kubera ko umuntu Ariko urabeshya nkabimenya di. O uri kubeshya ndetse ubu niba uri no kuvuga ibintu bizima, bivuge we, bivuge uba uhagaze ku maguru yawe abiri. Kumbwira uri kucyakeba nk'igisambo biraza gutanga iki? Ariko ko ubizi mbaga ndi kukubesha. Icyo ngaho mbwira ibyabo Nyine bahanuzi. nibyo Wenda nari nareba ko kukubwira. umwana wanjye ari bukire Nyine agahumeka. nibyo nari ndi kukubwira, Mukamana. Nanjye naho nabyara umwana ngo abeho muri buno buzima. Aranyibutsa Mana koko ibi byose biza bikagwirira njyewe. Aho ndebera niba utangiye kugwa, none se wowe utangiye kugwa umuntu aba yatangiye, none se uramujyana uri kurira? Mwana wa, ihangane, sibyo? Basi ndagira buhoro buhoro, sibyo? Sibyo, mwana wa? Ndaranye ubutumwa, umanurire umwana neza. Nose uramugezeyo wenyine? Mana yanjye, kuki wemeye ko ibintu buri gihe ni njyewe bibaho? Nta rundi rugo rurijya rumera nk'uru. Chéri, bya bintu biraryohaga mwa. Nari ndi kumva ibintu biri kunyuzana mu mubiri, nkumva biri kuryoha, biri Nawe kuryoha. Ariko mva nkubwire. Yego. Wavuga wagira, njye sinzagaruka muri ibi bihuru. Ushaka inzu tuzajya tujyamo. Chéri, none ko ubizi ko nta nzu mfite? Uzayishaka. Kuza muri bino bihuru koko? Uzayishaka. Erega chéri, kwari ukwiyeranje. OK, twari ukwiranje, ibyo ndabyumva. Ako se Ariko ubutaha mvikane. None se chéri, burasinatira Habimana inzu Sinzi uko uzabigenza, sinzi uko uzabigenza. Uzi Uzashake. Uko tugiye kubigenza, nzakora igishoboka cyose ku buryo tutazagaruka muri rino shamba. Cyane. Uko biri kose, ikindi gihe uzongera kumbwira ngo tugende gukora igikorwa, nzahita nkwereka ahantu nkujyana. Gahaguruka rero. Ubizirikana ariko. Ndabizirikana, niwo mukoro ngiye kujyaho nuko. Sawa, ngaho rero ugira tugende. Ndetse amafaranga ntabwo bonaga, ntabwo umuntu w'umugabo yiburiraga. Cyane rwose, umva, ni ukuri byari sawa. Akira ngufumbatize, akira iki, akira ngufumbatize, kuko ndi guhereza amafaranga ukayangaho ni uku. Ese uba muzima? Ubuzima mu biki? Ndi kukubaza, uba muzima? Ubuzima mu biki? Nta kibazo ufite mu bwonko? Ntacyo. Nta kibazo ufite? Ntacyo. Igikoroto kimwe? Nyine. Ah, ceceka, ceceka, winkoraho, winkoraho. Nyine banza unyumve, wowe yabike, turaza kongera kuvugana. None se hari aho ngiye? Igiceri cy'ijana koko? Hari umwobo ndigisemo. Oya, ijana. None hari umwobo ndigisemo, wowe yafate, turaza kongera Wumva, kuvugana. ntabwo nzi kurimbwa gutyo, ariko mva nkubwire, ntihazagira ijambo rimwe wongera kumbwira, habe na rimwe. Gicucu gusa, pupumbafu, ngegera. Ariko mara, ubundi ibihugu by'uyu munsi byabaye bite? Yewe, igikoroto, igikoroto. Gahoro zana mwana nkunda, zana mwana. Muraho. Mwiriwe. Eh, Simiyoni guhamagara. Komera cyane mukanga. Asuhuza ukanga kunyikiriza. Komera. Naho nakumvisha mwana wa mama. Waje Amahoro se? ryari? Maze iminsi 3 ndino. Ko nuko niberaga mu nzu nanje ndimo kuruhuka. Ko wabaye umuzungu we. Nose aho wagiye byagenze neza we. Ko ntanujura mbere. Ngo ndebe ko wantwarira uriya mugabo wanjye nawe kagira ukuntu. Aho nagiye rero. Sha. Aho kugira ngo nirirwe aho ngaha mu rugo naje kuhirirwa pe. Cyose Nukuri. Ntacyo ubwo uhagufasha neza. Akanyoni katagurutse nikamenya iyo bweze. Cyane. Ubu nsigaye nigurira icupa. Ewe wenda nanjye uwiwanyu bazamugira inama mukajyana nkareba ko yamenya kwigurira agapantaro nk'abandi. Ngonde? Umugabo wanjye. Umugabo wawe. Irangirwa umugabo se yakavunumeto yagafuko yavutse. Ukwindata imbere. Uyo ibyo ukoraga hano. Urareba hasi g'ikinyamafuti. Niko. Uwo mugabo uri kumbwira nave ngakano kanya njaniye umugabo ntazamujanye. Ngo nguki? Ntamujanye se. Adasuzuguye mu rugo rwanjye nta n'isoni. Umugabo wawe. Simeo wimbwira nabitsobanurira neza. Ngiye umugabo wanjye ajyanye umwana wanjye ngo bamusenge. Yajanye umwana wawe. Wawe koko. Umugwanjye yamujanye he? Ibyo umugore wawe kandi ngenda abizi. Ahubwo nakubeka kanya umwana wawe. Umva ko arinje no kuza kureba umugore wawe. Rwose nta nubwo nzi naho umugore wawe ari. Yashwe. Uri kuganira n'umugabo wawe rero akaza agatesha umutwe umugore wanjye nawe uraje nguje kuntesha umutwe. Ushaka ahandi uko. Ndi imbere y'Imana ntago nta kintu nigeze. Imbere y'Imana uri imbere yanje aho ngaho mu rugo rwanje. Hanga ni imbere y'Imana. Nyine basi wimbwira nawe. Jeje gusa. Ndanakumva. Ntesha umutwe kandi nanekarabiri. Mana ubu yaje kureba umugore wawe kandi afite n'umwana wanjye rwaye arembye. Mwaramutse bo kwa Nyiramapfa. Amaye nkakoze undeba mutitegura amateraniro ntabwo mwaramutse diakoni. Muraho neza yeshashimwe. Nahimbazwe burundu. Se ko ndeba mutiteguye. Oya turiteguye da. Abandi se bari? Oya amasaha garegereje ubu nabo baraje. Nabizi neza. Aho se musohora intebe tube tuzitera. Murategura diakoni, tegura neza. Mbo. Uwiteka Nyiringabo nsengeye iri teraniro ubane natwe uturinde abazima babi inguni zose z'uru rusengero rwacu ndazifashe. Mwana wawe arwaye arembye. Ndamenya yo mbonganya yamujyanye. Ariko se niko wareka kuba igipfu wagihone ubundi umwana iyo arwaye bamujanaga hehe? Umwana yarwajaga hehe? Wa mugabo wahora n'ikizi ibibazo biri iwanjye. Ibibazo biri wese byakwitira umwana ibi utaba ikigo ry'ubundi umwana yarwara umugabo akaja kumuvuza. Nukuri kw'Imana aba amafaranga abe mituweli nta na kimwe dufite mu rugo iwanjye. Ubu koko nabuze ukundi kuntu nabigenza. Numva rero umwana abapfana nta n'umuturanyi wanyu bazaza kunshaka. Nibazanshake. Nose ubundi aranyibutsa umwagiye guca aha ngaha azi ko amufite anarembye ameze kuriya. Yamaze akamugeza iyo agiye ntabwo yari kugaruka. Yaramujanye kwa muganga. Yambwiye ngo agiye kureba ngo abanyamasengesho basenga bakareba n'indwara zo mu nda bamusengera yakize. None yumvira kugira mujyane yamutambikanye amunyuza hano na hano. Ngo yamujanye mu baki? Ngo abanyamasengesho basenga cyane banareba indwara zo mu nda. None ubu sinzi n'ahantu yamutambikanye. None se aho ntoze mbivanguriye igipfu umwana iyo arwaye ko amajana kwa muganga abanyamasengesho bateka mutwe koko urangwa ngo aramuvura ibiki? Simiyoni nanjye nabuze ukundi kuntu nabigenza. Umva rero nkubwire uri umuturanyi wanje nari maze gukaraba amaraso ganyu ariko nimo ko bimeze. Umva niba ko bimeze ntabwo nakemera ku mwana wanjye apfa mari mbizi. Sibyo Imana ndakwinginze mbabarira umfashe. Icyo ndagufasha ni kimwe. Icyo ndagufasha ni kimwe. Umwana wanjye agomba kuja kwa muganga ubundi wonderanya ubutumwa na Suzana bigize ntakoreka ibyo nabyo bigasobanuka.